Tanama na Roho Mtakatifu. Amen. Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa mbere tariki ya 31 kwezi kwa 7 2023. Turashimira Imana yaturinze ikaduherekeza muri uku kwezi kose kwa 7. Buri wese ayihe icyubahiro kandi ayishimire. Turazirikana n'abatagatifu Inyasi wa Loyola. Tunifuriza abayezuwiti bose umunsi mwiza kandi tubasabira. Turahimbaza na mutagatifu Germani wa Oseri, abizihiza abazina babo nabo bifurije umunsi mwiza, icyumweru cyiza kandi kuri buri wese. Igihe cyose umuntu atangiye icyumweru ni umwanya wo kongera kureba uko akwiye kugendana n'Imana kugira ngo azayitunganire kurusha ibihe byashize. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'Imukamisiri, umutwe wa 32, umurongo wa 15 kugeza kuri 24, n'umurongo wa 30 kugeza kuri 34. Musa arahindukira amanuka umusozi atwaye bya bimanyu bibiri by'amabuye y'urwibutso rw'isezerano. Ayo mabuye yari abaje kandi yanditseho ku mpande zombi imbere n'inyuma. Ibyo bimanyu byari byakozwe n'Imana kandi n'inyandiko yari inyandiko y'Imana isharaze kuri ibyo bimanyu by'amabuye. Yozuwe yumva urwamo rw'imbaga yasakabakaga maze abwira Musa ati, ndumva urwamo rw'intambara mu ngando. Musa arasubiza ati, uru rwamo si n'indirimbo y'umutsindo, si n'amaganya y'abatsinzwe, jyeweho ndumva ari urwamo rw'indirimbo z'ababyina. Ngo agere hafi y'ingando abona cya kimasa n'abakibyiniraga, nuko uburakari bwa Musa buragurumana, ajugunya bya bimanyu by'amabuye bijanjagurukira munsi y'umusozi. Maze yenda cya kimasa bari bakoze aragitwika, agisyamo ivu rigogoye arivanga n'amazi maze aryohera Abayisraheli. Bavandimwe, twibuke ko mu minsi yashize Abayisraheli bagiraga Musa bati, twebwe tuzakorera Uhoraho. Tuzi ukuntu Uhoraho yihishuriye umuryango wayo. Ariko mu gihe gito nyuma y'ibitangaza Imana yabakoreye barayibagiwe, batangiye gusenga ibigirwamana. Musa rero umaze kubonana n'Imana ikamuha amabuye yanditseho amategeko yayo, ananiwe kwitangira amena ya mabuye maze atwika cya kimasa. Bavandimwe, uwo ni umuntu nuko ameze. Umuntu ashobora kuvuga uyu munsi yego mwahura ati oya, niyo navuze, umuntu akaguhindukirana ukamuyoberwa. Niyo mpamvu burya kwizera umuntu ari ukwibeshya. Jya wizera Imana aba ariyo wizirikaho, kuko umuntu yagutenguha ariko Imana ni mudatenguha ibihe byose. Abayisraheli bahemukiye Imana, bahemukiye Musa, bahemukiye Yozuwe, ariko nabo ubwabo barihemukiye. Musa abwira Aroni ati, uyu muryango wakugenje ute kugira ngo wemere kugukoresha igicumuro gikomeye? Aroni arasubiza ati, uburakari bwa databuja nigoye kugurumana, ubwawe ntuyobewe ko uyu muryango ubogamiye ku kibi. Bambwiye bati, dukorera imana zo kutugenda imbere, kuko musuriya wa mugabo watuvanye mu gihugu cya Misiri tutazi uko byamugendekeye. Byumvikane ko Abayisraheli babonye Musa atinze bati, wenda yanigendeye, wenda se ntazagaruka, wenda se byamuyobeye, batangira kwihimbira imana zizabagenda imbere. Bavandimwe, hari igihe Imana igitinda kudusubiza ariko ifite impamvu, birumvikana, ifite impamvu iriho gutegurira ibyiza birenze ibyo wayisabye. Imana iriho ikura inzitizi mu nzira zawe, ariko ukabona Imana iratinze. Abantu dukunda gushinja Imana kukerererwa nk'aho tuzi ubwenge kurusha iyo Mana. Hanyuma
kuko bibwiye ko Imana yatinze na Musa akaba yatinze batangira kwikorera ibyo bashatse. Ese wowe aho ntiwasabye Imana ukaba utarasubizwa ko waratangiye kuva mu byizerwa? Ese wowe aho ntiwakoreye Imana wenda ntibikugendekere uko wateganije ugatangira gutuka Imana no kuyivaho? Muvandimwe, isubireho kandi wibuke ko Imana itabeshya, ntabwo ibeshya, nta na rimwe ijya udutenguha. Ndababwira rero nti abafite zahabu nibaziyambure ku matwi mu Aroni, barazima nzishongesha mu muriro nukwavamo icyo kimasa. Bukeye bwaho Musa abwira rubanda ati mwakoze icyaha gikomeye, none ubu ngubu ngiye kuzamuka njya imbere y'Uhoraho, wenda nashobora kubaronkera imbabazi z'igicumuro cyanyu. Ukuntu Musa ni umugiraneza, ukuntu ahita akira uburakari vuba agahita ajya gutakambira umuryango w'Imana ntahere mu kubashinja. Rero urabona kuvuga ati ibyanyu mbivuyemo mupfe n'ubundi muri izi si. Bavandimwe, kenshi twebwe nuko tumeze. Iyo umuntu yacumuye tumuciraho iteka ndetse kwihangana bikatugora. Ariko Musa ati yikanye imbere y'Imana. Musa rero ngira gusanga Uhoraho arabatakambira, aravuga ati ntabyo, uyu muryango wakoze icyaha gikomeye bihimbiye ibigirwamana bya zahabu, none rero wabarira igicumuro cyabo, bitabaye ibyo umusibanganye mu gitabo wanditse. Ukuntu rero Musa atangaje ni ukuntu atakambira Uhoraho akamubwira ati mbese bababarire cyangwa se ngewe unkureho. Uhoraho asubiza Musa ati uwancumuyeho niwe nsibanganya mu gitabo cyanjye, ngaho genda uyobora umuryango aho nakubwiye, umumarayika wanjye niwe uzakugenda imbere, ariko umunsi wo kubahana nugera nzabahanira igicumuro cyawo. Burya icyaha byanze bikunze kitugiraho ingaruka. Muvandimwe, hari igihe wenda wibeshya ko uyu munsi uryoheye mu cyaha, ariko hari umunsi ibyaha bizahinduka bibi. Imana igufashe, wumve, utege amatwi hakiri kare uhinduke. Turazirikana Zaburi 105, Uhoraho uratwibuke, wowe ugirira neza umuryango wawe. Naho ivanjiri ntagatifu turayisanga kwa Matayo umutwe wa 13, 31 kugeza kuri 35. Muri icyo gihe Yesu abacira umugani ati ingoma y'ijuru imeze nk'imbuto ya sinapisi umuntu yateye mu murima we. Niyo ntoya mu mbuto zose, ariko iyo imaze gukura isumba imyaka yose yo mu murima, ndetse ikaba igiti ku buryo inyoni zo mu kirere ziza kwarika mu mashami yacyo. Abacira undi mugani ati ingoma y'ijuru imeze nk'umusemburo umugore yavanze eshatu z'ifu kugeza igihe byose bitutumbye. Iyo byose Yesu yabwiraga rubanda mu migani, ntacyo yababwiraga atababwiriye mu migani. Bityo huzuzwa ibyo umuhanuzi yavuze ati umunwa wanjye uzavuga mu migani, nzamamaza ibyahishwe kuva isi kiremwa. Ingoma y'ijuru iratangaje. Ibyo tubona byose ni ibishushanyo by'ubwo bwami. Yesu yakoresheje ibishushanyo, ibimenyetso by'ubuzima busanzwe kugira ngo agaragaze agaciro k'ingoma y'ijuru. Bavandimwe, ubwenge bwacu ni bukeya, ntibushobora gusobanukirwa iby'ingoma y'ijuru, ariko ibyo tubona biducira amarenga kandi bikatwereka uburyo ingoma y'ijuru ari ngari idatangirwa. Ingoma y'ijuru umuntu atayifungira nuko abishatse, kuko imbaraga zayo zirenze iz'umuntu. Abo bose bari hirya no hino bazaza bayugamemo, bazaza ibabere nk'igiti kibatwikira izuba. Abo bose bahangayitse bazaza babone ibyiza mu ngoro y'Imana, mu nzu y'Imana. Yesu rero natwe yaduciriye imigani myinshi, ndetse ahora atubwira
rimwe na rimwe ntidusobanukirwe ibyo atubwiye, tumusabe we wenyine adusobanurire iby'ingoma y'ijuru, kandi tumenye ko nta muntu n'umwe kuri iyi si watangira ububasha bwayo, ahubwo duhinduke twebwe ubwacu ibimenyetso by'iyo ngoma y'ijuru, kandi cy'Imana izagusaba kugukoresha uramenye ntuzayangire. Nyagasani akwiyereke kandi umugisha we uguhoreho urakabaho, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina.